Mambo vipi? Ya nyuma ya Bruce Melody, twirebera Black Adam aracyari rocking ibisanzwe. Ndetse nakubwiye ngo za filime z'umwaka muba mwarabuze, hari abantu baza kuzipirata kuri website bakazibazanira zisa nabi we, ariko filime yanjye isohoka ari ikirahuri ku 7000 byonyine. Wajya uzirebera kuri website yacu agasobanufilms.com, niho zisohokera buri munsi. Menaho wumve. Okay, aha ngo mbahe code muzajya mwishyura, ndayibaha filime irangiye. Noneho mbere ko tura Black Adam, bantu bangirika, mbere ejo bundi tariki zingahe? Utega amatwi neza, ab'inkwakuzi b'i Kigali b'abanyabwenge bamaze kugura itike kugira ngo tuzarebe ino konseri turi kumwe. Iyi konseri ni intwara muntu rebe. Chorale Saint Paul Kicukiro. Ya korari mwese mukunda cyane. Chorale Saint Paul Kicukiro yishimiye gutumira Abanyarwanda mu gitaramo yabateguriye yise Great Classic Concert. Ni ku cyumweru tariki ya 11 Ukuboza 2022 muri Camp Kigali guhera isaa 12 z'umugoroba. Gura itike yawe hakiri kare ku rubuga www.ibitaramo.com ku 5000 ahasanzwe, 10,000 muri VIP n'25,000 muri VVIP. Ntuzahabure kuko bazatugaragariza ubuhanga tubaziho mu majwi y'abahebuje anogera benshi. Andi makuru yasange ku mbuga nkoranyambaga za Chorale Saint Paul Kicukiro. Ntuzacikwe. Ku kwezi, umve. Before Rome, Mbere ya Roma, before Babylon, mbere ya Babiloni. Ubwo ni ubwami bukomeye bwagiye bubaho: ubwami bwa Roma bwayoboye isi, ubwami bwa Babiloni bwayoboye isi. Mbere y'ubwo bwami bukomakomeye muzi, mbere bo muri ubwo bwami babashije kubaho biyobora kwa kundi abantu biyobora nyine bari hamwe, bakavuga ati dufite ubuyobozi, amategeko gutya na gutya. Nibo bantu ba mbere babanje kubaho biyobora, bafite amategeko abagenga. Kahndaq was a center of power and enlightenment. Ndetse Kandake hariho ahantu hari ubumenyi buhambaye cyane ku isi, ndetse hari n'ibintu by'ubwenge, abantu bishyira bakizana. For centuries, they thrived. Amaze ibinyejana byinshi abo bantu babayeho neza ndetse bahagaze neza. Ubye sinabura kubabwira ko ejo bundi hari konseri izaba mudakwiye gucikwa. Abanyarwanda mu gitaramo. Bantu banjye mugura amatike, hari website yitwa ibitaramo.com, waba uguzeho itike yawe tukazajyana muri iyi konseri, nanjye nzaririmbamo. Chorale Saint Paul Kicukiro yishimiye gutumira Abanyarwanda mu gitaramo yabateguriye yise Great Classic Concert. Ni ku cyumweru tariki ya 11 Ukuboza 2022 muri Camp Kigali guhera isaa 12 z'umugoroba. Gura itike yawe hakiri kare ku rubuga www.ibitaramo.com ku 5000 ahasanzwe, 10,000 muri VIP n'25,000 muri VVIP. Ntuzahabure kuko bazatugaragariza ubuhanga tubaziho mu majwi y'abahebuje anogera benshi. Andi makuru yasange ku mbuga nkoranyambaga za Chorale Saint Paul Kicukiro. Ntuzacikwe.